Vuba nyine, kuramo umupira. Gira vuba shaho, sibyo? Cyangwa tujye mu cyumba. Tujya mu cyumba. Bitesha. Bita afande. Nafasha, waje gukora iki? Gukora iki? Uyu ni mushiki wawe? Ni mama, afande. Ni nyoko? Uba wicara aho ngaho, uramenye nyongera kubona uhagurutse aho ngaho bikaba bibi. Ni nyoko kuva ryasha? Kuva ryari, afande? Se buriya burya ni wowe? Ntabwo ari njyewe. Waje. Uri kubona utari kumbona? Afande. Buriya nta kuntu twabigenza? Nifasha nze tubiganireho neza, sibyo? Ntugire ikibazo, sibyo? Ese mada, reba hano, reba hano, urongera kunyeganyega ndakumira urwo rutwe kumwe. Naryo, afande, imbunda. Intungano n'amagambo yawe n'umunwa wawe. Imbunda kandi. Niko se chérie, niko mada, we kigwa, uramenye we mbonaga aka kanya mvuye hano. Gusa. Aka kanya mvuye hano ko tuzakiwe. Afande. Ndakumena, niko mada. Yaba afande, afande, none se afande? Mwari mugiye mu biki? Mu biki? Mwari mugiye gukora iki? Afande, rero njyewe ndi pasiteri, ntamusengera, nari ngiye kumusengera, arambwiye ngo yararwaye. We ntabyo yigeze akubwira? Yarwaye ryari? Nari byaba byiza bikubwiye. Abarwayi ryari, mada? Mbwira, ariko ntabwo ari bumbaza. Murwayi ryari? Bumvikana. Yarwaye ku wa gatatu, none turi ku cyumweru. Ngo wararwaye? Aka kanya mvuye hano, warwaye ryari? Mbabarira. Kare ko utangiye ko warwaye, njya kuva hano ubwo iyo nagaruka byari kugenda ute? Ni ibi wirwamo buri gihe iyo nari mu rugo, nagiye mu kazi. Afande, ariko bagabanya uburakari, nabamufashije. Civilian, nta musivili ukora ku mbunda, niko nyumva tongera nkahita ndishyiramo mba madamu. Sigatasha. Afande, ariko turaganira. Oya, icara aho ngaho, wakagenda uboshyeho. Mboshye kandi? Umva, icara aho ngaho rero. Yes, sir. Niko shasha. Nsigaye ngenda mu rugo rwanjye gatanga karibu. Bose njye nta karibu natanze. Ngaho mbariza uyu nguyu aho yanyuze. Ubuse mwazanyira? Ninjira hano, wabonye ninjira nyine undi muntu? Numvaga yaje imbere yawe, ubwo ni mabuja wamuzanye. Ariko mabuja kuva mu gitondo yanamuketse. Ntabwo yigeze asohoka, ahubwo numvaga aguma avuga ngo bigore kuvuga. Ko ndi na fande mushuti wanjye. Mufasha, igira haruguru, igira haruguru, tongera no kumwegera, igira haruguru. Wowe ndi hose. Igira haruguru. Shiramo umwanya, shiramo umwanya. Ajya afande. Rekura, rekura. Ajya afande, none se? Rekura. Niho ko wari uri kuri sécurité, binjiye gute? Uyu nguyu yahagera? Bose ku muryango nari mpari hari hakinze bose, bivuze ko iki kigo gishobora kuba cyuriye cyangwa kikaba cyapfumuye. Ariko Umva. twakumvikana. Umva, gifata ukijyana hahandi tujya dukemurira ibibazo by'abaturage. Nimwinjire. Karibu. Zife. Komera gasore nanjye mwihuri. Yego, yego. Nawe? Yego. Murakoze. Makuru sawa. Aya makuru ni meza. Wabyibushye. Ariko nubwo tuvuka mu nzu byajyamo gake. Weho uva ku kazi ntutubwire ngo tuze uduhe n'agacupa. Uzi ko inshuti yacu uriya muturanyi duturanye ku rundi utubwiye ko waje, wajya uduhamagara ukatubwira ko waje tukanagusuhuza. Tuba tugukumbuye. Fone ibiriho ntaho gukora uvuga ati muze munsure basi. Uzi ikibazo se cyabaye? Naje uyu munsi mu gitondo, ariko nyigira hano nta n'iminota nta no guhumeka, bahise bampamagara ngo hari misiyo tugiyemo igitaraganya. Ubwo misiyo ndagenda no kubona munsanze aha, ni uko misiyo nari ngiyeho, ngeze mu nzira bahita bambwira ngo misiyo irahagaze, ahubwo misiyo nzayijya hejuru. Uhita ugaruka? Misiyo ngaruka. Ariko uba wanatubwiye da tukagusura tukakuganiriza tutabyibwirije. Ariko ugomba kutumenyesha n'ako gacupa tukakanywa tuba tugakerewamo. Nabazanye na menshi sha baba nta bakire, niyo mpamvu yanatwirengagije ahari. Oya, nari kubahamagara, nendaga kubahamagara, ni uko ahubwo ikibazo cyabayemo nibwo nari nkigera hano mu rugo. Nkigera hano mu rugo hari ibibazo nisemurana by'ubu. Ibibazo? Ikibazo cy'isi. Abakire bagira ibibazo mwa zikabamubwira. Ko nzi ko wenda mu cyaro usanga bakwibye ihene, bakwibye intama, abakire none mu gihe ibibazo bigenda biteseka. Umuceri washize. Karame. Aba bashyitsi se nta kuntu wagenda ukabaranga? Genda urebe icyo wabashakishiriza. Abatuvuye no mu cyaro turisonze. Mubarebere. Cyaka kiba kinameze nabi. Uze kuzana no kuri ka kawisiki nkunda kunywaho bamwe. Nta kibazo. Si ugashobora nubwo uri umwana. Ariko Whisky. barakuzanira agafanta rero, ntabwo nabuze. Mupfe kumuha nta kibazo. Mba rero mukuru wanjye, mva. Bimeze bite se? Icyo kibazo ni ikibazo. Niba ndasezera akazi, ibintu mpuriye nabyo muri uru rugo. Byagenze ute ko dusanze mumeze neza mwicaranye, bibaye gute kano kanya? Kore se madamu yakora irihe Uzi kosa? Madamu wanjye ibintu yari arimo. Iki se kandi? Se gira tugiye urasigira. Ndeka mba nabyumvishe. Wabyumvise? Si uri umugabo wanjye? Mba nabyumvishe. Ubwo nyine ndagukumbuye byatari ndagutindaho. Nanjye nyine mba nabuze uko mbivuga. Ego. None urananze, nari ngiye kubikubwira. Ego. Ushobora kuba ino minsi ubanza kunkunda. Kubera iki? Nsigaye mbwira utugambo twiza. Ndetse n'ubwire ndi. Uretse gato, mesaje. Mesaje si ibiki? Ni ibiki? Bibido. Bahise banyohereza kuri misiyo aka kanya. Muri cya cyumweru ntabwo uri buze kukimara? Wapi. Ubu ndagiye. Aka kanya? Cyashire nawe. Nyine. Aka kanya koko? Ngo ni misiyo itunguranye kandi ko ni ngombwa ngo njye. Ubu ngubu gutya uragiye? Ihangane. Ndashaka ukuntu nimba kuri misiyo ntazahita nongera nkagaruka. Urabona nanjye biranunguye. Ngaruka tumanze tujye mu cyumba. Baby, twatinda. Oya. Twatinda. Ese wansiga gutya? Oya, reka ngende. Nayika ngo nifate n'undi akitwara. Ariko nyine ndahita ndagira vuba, ndakoresha uburyo. Nimba kuri misiyo. Noneho na phone nzayikura ku murongo. Akazi rwose karambangamiye. Nanjye ntabwo ari njye. Ariko ahubwo nzanira impuzu. Nzanira imyenda wambara. Sibyo? Cyangwa tujye mu cyumba. Tujya mu cyumba. Bita fandi. Niko waje gukora iki? Gukora iki? Ni mushiki wawe. Ni mama afande. Ni nyoko. Wicara aho ngaho uramenye, hanyuma kubona uhagurutse aho ngaho bikaba bibi. Ni nyoko kuva ryasha? Kuva ryari? Afande se buriya ni wowe? Ntabwo ari njyewe. Waje. Uri kubona utari kumbona? Afande. Nta kuntu twabigenza. Nifasha. Nze tubiganireho neza, sibyo? Ntugire ikibazo, sibyo? Reba hano. Ariko nawe urasetsa koko. Wowe uraje mu kandi kanya wihise ugenda, natwe turagukumbura ngo ushye umugore wawe noneho mu bana. Ukaza mu minota 2 ngo uragenda, ahubwo urimo ikigwayi. Ariko mbabarire kugutuka bose. Kukurodi nta soni ugira ma. Gute? Njyewe ntabwo nakugira. Genda umwice. Nta kundi ufite. Ntabwo wongera ku mugore ngo mureke. Ibyo ni ibitekerezo by'abana. Umva kugira inama. Ahubwo wowe wegera umugore umuganirize gukora umubazo umutera agahinda. Umugore w'ubwenge se. Genda umwice. Njye ntabwo wongera ku mugore. Nta kundi ufite. Ni wowe uzi gushukana. Ahubwo ni kugira nawe umugabo mukuru. Fata umwanzuro urakora iki? Urica umuntu cyangwa waganiriza umugore mwiyunge wisubireho. Azi. Ana yanjye. Hari agatekerezo nungutse. Ko gukora iki? Ndaje mbabwire uko bimeze. Wabona utamushuta ukaba ugiye kwica umuntu. Umurangize. We. Njye ntabwo wongera ku mugore ngo mureke. Ibyo ntabwo byaba amahoro. Si ngaho nibereye. Abantu barajya bajya gucunga umutekano w'igihugu, ingegera zize zigwa zirabura. Aramwishe, Aramwishe, kandi aramubwiye.